mureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa. Turabasuhuje mwese muri aka kanya kuko tugize umwanya mwiza wo tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Amazina rero ni Karamuheto Jean Pierre, tukaba tugiye gufataniriza hamwe kwigira hamwe ijambo ry'Imana, kandi tukaba twishimiye uko mwakomeje gukurikirana. Nanone ni ishimwe izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero nk'uko tubibabwiye, tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana, ariko amagambo turi bwigire hamwe ni amagambo atubwira ngo ibyibanze mu rugo rw'Umukristo. Hari ibintu by'ibanze umukristo yari akwiriye kugira, wari ukwiriye kuhasanga mu rugo rwa Gikristo, ukabona ko hatandukanye no handi mu zindi ngo waba uzi into cyangwa se inini. Ibyo by'ibanze rero nibyo tugiye kurebera hamwe muri uru rugo rwa Gikristo. Ese ni ibihe? Reka tubirebere hamwe kugira ngo tuze gufashanya no kugira ngo twegeranye icyo ijambo ry'Imana ryabivuzeho, maze ibyo by'ibanze tuze kubireba. Reka dusubiremo kugira ngo tubone uko dusenga ijambo tugiye kwirara tubwira ngo ibyibanze mu rugo rw'Umukristo cyangwa se mu rugo rwa Gikristo. Reka rero mbere y'uko twinjira mu cyigisho, twamaze kubibwira, amazina ni Karahamuheto Jean Pierre, dupfukame dusenge, namwe aho muri mwicishe bugufi. Data mwiza, ushimwe kuko ugira neza ibihe byose, ukaduha umwanya mwiza wo kwiga ijambo ryawe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugiye kwigira hamwe ibyibanze mu rugo rw'Umukristo cyangwa se rwa Gikristo, uduhe kubimenya no kubyitaho kuko ariho baturebera, maze ubukristo bwacu burusheho kunoga tubishyigire izina ryawe. Tugiye kuba ibyo kwishushanya, ahubwo uduhe kubigira ibi ingeso zacu n'imibereho yacu mu izina rya Yesu. Amen. Reka rero dufatanyirize hamwe kwiga ariya magambo. Muri rusange, iyo umuntu ajya kubaka hari ibintu by'ibanze kugira ngo utahe mu nzu. Ibyo ntekereza bya mbere, umuntu yagiye gutaha mu nzu runaka, yakwiriye ko mbere na mbere ahagiye gutaha azahasanga toilette. Byanga byakunda, uri umuntu uzayikenera. Icya kabiri, akunda ko azaba afite uburyo bwo kurya, ndavuga isafuriya n'ibiryo byaho, n'ibiryo ibyo nabyo birakwiriye. Ugashaka aho kuryama, haba hasi, haba se kuri matora, haba ku kirago, ariko ubwo naho haba hariho. Icya gatatu, aho kwicara, haba ku ntebe nziza cyangwa se iciriritse, haba ku gafondasiyo, aho naho haba hakenewe mu muryango, ntiwakwirirwa uhagaze. Ibyo ni bimwe mu by'ibanze by'umuntu yakenera mu kwimuka muri ubu buzima busanzwe. Ariko mu rugo rw'Umukristo hari ibintu bikwiriye kuhagaragara bya mbere byiza kandi bikwiriye kandi ko ukabona ko ari byo. Ikintu cya mbere turi burebere hamwe tukanavugaho yenda ni gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana mu rugo. Gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana. Bibiliya itubwira ko dukwiriye kuba turi abantu bafite gahunda. Turebeye ku rugo rw'umukuru w'itorero kuko ari we mukandida uyobora abo bantu, Bibiliya hari ikimuvugaho muri aya magambo. Icya mbere ni gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana. Mu rwambe rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo waho ni uwa kabiri, haratubwira hatya hati. Urwambere rwa Timoteyo igice cyaho ni cya gatatu umurongo wa kabiri, handitswe aya magambo akurikira. Ngaya nahageze, reka nyasome. Haranditse hatya hati, urwambere rwa Timoteyo igice cya gatatu umurongo waho ni uwa kabiri, reka nsome. Haranditse hati, nuko umwepisikopi ari we mukuru w'itorero akwiriye kuba inyangamugayo no kuba umugabo w'umugore umwe, abe adakunda ibisindisha, wirinda, ugira gahunda mu kubaho kwe. Gahunda rero mu kubaho kwe, akunda gucumbikira abashyitsi, afite ubwenge bwo kwigisha. Ntabwo ndi bujye mu magambo menshi agize iyi nteruro, ahubwo ni ijambo rivuga ngo agira gahunda mu kubaho kwe. Reka nisubire mukoriri. Bibiliya yavuze ngo wirinda, ugira gahunda mu kubaho kwe. Ni ukuvuga ngo kugira gahunda ni mu kintu icyo ari cyo cyose.
Pahuro igihe yabwirizaga ubutumwa mu gitabo cy'urwambere rw'Abatesaloniki 5:14 yaravuze ngo mucyahe abica gahunda. Gahunda rero ntabwo ari gahunda gusa y'ijambo ry'Imana, aho gukwiriye no kujya mu tundi tuntu twari two twose two mu rugo. Muzajya mubisanga mu ngo nyinshi cyangwa n'ahandi hantu henshi bakenera urufunguzo ntirugiraho rubikwa. Ikibiriti ntikigiraho kibikwa. Igikombe ntiwagiraho gisanga. Yemwe reka tubabwire ngo umwenda nawo ntiwagiraho usanga. Ibyo ngibyo ni ukutagira gahunda. Intebe ntigiraho itereko. Ibyo byose ni muri bimwe mu bitage bigaragaza ko nta gahunda igenjite ihari. Igikombe cyogeje n'ikitogeje bikabana. Ibyo ni ukutagira gahunda. Rero mu rugo rw'Umukristo mu bintu by'ibanze harimo kugira gahunda. Ariko iyo nshaka kuvugaho yindi ni gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Iyo ni ya mbere mu rugo rw'Umukristo. Iyi gahunda se iteye ite? Turebye ku bakurambere nko muri Zaburi igice cyawe numva ari 55. Umunyezaburi yagaragaje gahunda yari yarihaye nziza, kandi Zaburi ari we Dawidi. Zaburi yanditswe na Dawidi, hari byinshi byiza tuyigeramo kuko yari umuhanuzi kandi akaba n'umwami wayoboye neza muri Isirayeli. Muri iki gitabo cya Zaburi igice cyaho cya 55:18 niho handitse ngo nimugoroba no mu gitondo no ku manywa y'ihangu nzajya niganyira niha nawe uzumva ijwi ryanjye. Uyu nguyu we yabivuze gatatu, nimugoroba no ku manywa y'ihangu na mu gitondo nzajya niganyira niha nawe uzumva ijwi ryanjye. Iyi yari gahunda Dawidi yari yarihaye. Hari undi muntu nawe wari ufite gahunda nziza, nuwo bita Daniyeli. Yari umukirisito yubahaga Imana mu kazi ko yakoraga ibwami kamukikije, ari igisonga cy'ibwami, yashinzwe imitungo, hari ibyo atibagirwaga mu kubaho kwe, ari byo ibi bikurikira. Reka dufatanye kugira ngo dusome aya magambo yo muri Daniyeli atwereke ibyo yagombaga kwirinda. Daniyeli igice cyaho ni cya 8 ni cya 6 mumbabarire, nayimbabwiye 8 ariko ni cya 6. Daniyeli tumubonaho ibi bikurikira ngaho murambura igitabo cya Daniyeli igice cya 6 umurongo waho wa 10. Nuko umwami Dariyo ashyiraho ukuboko kwe ku rwandiko rw'iryo tegeko, maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko agiwe, kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu, akomeza kujya apfukama 3 munsi asenga Imana ye akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Nguyu uwitwa Daniyeli. Daniyeli afite gahunda yo gusenga 3 ku munsi apfukamira Imana ye nk'uko yari asanzwe abigenza. Ibi ni ibyo byitwa personal prayers, aya ni amasengesho y'umuntu ku giti cye. Ariko kandi muri gahunda y'umukristo akwiriye no kugira amasengesho y'umuryango. Amasengesho y'umuryango se ni ayahe? Ni amasengesho asenzwe mu gitondo n'amasengesho asenzwe nimugoroba. Aya masengesho akitwa igicaniro cy'umuryango. Iyi ni gahunda y'umukristo. Iyi igaragara ku mugabo witwaga Yobu, yari ayifite akazajya ayikorera abana be. Iki kaba ari ikintu gikwiriye kugaragara mu rugo rw'Umukristo, hakagaragaramo indirimbo ziririmbwe n'abana, ziririmbwe n'umubyeyi, abana bakumva ko icyo gihe kibabereye cyiza. Reka turambure hano mu gitabo cya Yobu rero twumve aya magambo uko atubwira. Yobu yari umuntu w'Imana, ariko kandi muri uko umuntu w'Imana hari icyitegererezo yatanze cyiza kimeze nk'icy'abakurambere nabo, none nk'uko nabo bari bafite ibindi byitegererezo batanze byiza. Yobu igice cyawo ni cya mbere. Noneho turebe uko Yobu yatambaga ibitambo igihe kinini. Haranditse ati ngaha dekanyarebe Imana yereka dekampere hano. Icya mbere nuko Yobu yari umutunzi, ariko mpere ku murongo wa 4 hati kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo umwe umwe mu minsi yitoranije, bagatumira abashiki babo 3 ngo baze gusangira nabo. Nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, Yobu akabatumira ngo abeze, akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo bana be wabo, kuko Yobu yavugaga ati ahari abahungu
banjye bakoze icyaha bahemukira Imana mu mitima yabo uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Nta nubwo byari n'ibyaha bigaragara ahubwo yavuga ati birashoboka ko baba bakoze icyaha mu mitima yabo, reka mbatambira ibitambo akabasengera akabasabira ku Mana. Noneho rero uku yabikoraga ngo n'ibirori bigahoraho, niko nanone natwe abana bacu baba bahuye n'ibibazo byinshi cyane n'ibigeragezo byinshi, bakeneye amasengesho, bakeneye kwigishwa ijambo ry'Imana. Tubisoma mu gitabo cyitwa rero Témoignage volume ya gatatu urupapuro rwaho rw'ijana na gatanu, hatubwira aya magambo tuzirikana muri ubu buryo. Ibihamya by'itorero muzingo wa gatatu urupapuro rw'ijana na gatanu, haranditse hacya hati ibihamya by'itorero umuzingo ni uwa gatatu urupapuro rw'ijana na gatanu, reka turambure kugira ngo tuhagere. Haranditswe aya magambo akurikira, nahageze. Haranditswe ngo qu'il y a dans chaque famille une heure fixée pour le culte du matin et du soir, reka muri buri muryango habeho isaha yagenwe idahinduka y'amasengesho ya mu gitondo ndetse na nimugoroba. N'est-ce pas une bonne chose que les parents réunissent leurs enfants autour d'eux avant le petit déjeuner pour remercier le Père Céleste de sa protection pendant la nuit? Et c'est si bien ko ababyeyi bahuriza hamwe abana babo bakabikikiza mbere yuko bafata amafunguro ya mu gitondo, bashimira Data wo mu ijuru kubw'uburinzi yabagiriye mu gihe bari baryamye mu ijoro ryose. Herui demanda kirizede ere dirige pandara journée, maze bagasaba n'Imana ko ibafasha kandi ikabayobora muri uwo munsi muri ayo manywa. Eros que le soir approche, kandi igihe cyo umugoroba uje, n'est-ce pas bien également que les parents et les enfants se trouvent une fois de plus devant Dieu pour les remercier des bénédictions laissées pendant la journée? Mbese nanone igihe cyo batashye bongeye guhurira mu rugo, abana bavuye ku ishuri, ababyeyi bavuye ku kazi, ese si byiza ko ababyeyi bongera guhuriza hamwe abo bana babo maze barangiza bagashimira Imana imigisha yabahaye muri uwo munsi n'uburinzi yabagiriye muri uwo munsi muri ayo manywa? Ni byiza, igisubizo ni byiza. Hepfaranseti le père ou en son absence la mère devrait présider le culte, umugabo cyangwa se mu gihe adahari umugore mu mwanya we bakwiriye kuyobora ayo materaniyo. Choisissez une passage des écritures qui intéresse et puisse être compris facilement, bagatoranya amagambo yo mu byanditswe byera abasha gukurura abana cyangwa se yumvikana ryoshye kugira ngo kandi ayo magambo akaba ashobora kumvikana mu buryo bworoshye. Il faut que ce culte soit court, ayo materaniro nabe magufiya cyane, nafata iminota mikeya cyane. Il devient fatiga si on rit le chapitre et si on fait une longue priere, ajyana neza cyane iyo abantu basomye ibice byinshi byo mu byanditswe byera cyangwa se bagasenga n'amasengesho maremare, ibyo birananiza cyane. Lorsqu'il s'achève on éprouve un sentiment de soulagement, kuko iyo barangije gusoma ibyo bintu birebire n'ayo masengesho maremare ngo abantu bumva basa nkaho babohokeye, babana bajya bumva basa nkaho babohorewe, mbese bakumva soulagement, bakumva bagize agahenge. Dieu est déshonoré car le culte est sec et fastidieux quand il manque d'intérêt au point que les enfants le doutent. Hati Imana ibisuzuguye cyane igihe cy'amateraniro arushya cyangwa se akaba ararambirana kandi akaburamo inyungu, bigatuma ndetse n'abana bayashidikanyaho bakumva ari ibintu bitabanejeje. Ubwo mubyumvise ni kuvuga ngo mu gitondo abo umuryango bahuriye hamwe mbere yuko bafata ifunguro rya mu gitondo, ngo abana bajye ku kazi, ababyeyi bajye ku ishuri. Noneho kandi nanone na nimugoroba bavuye mu kazi,
ababyeyi abana bakongera bakagaruka, n'ababyeyi batashye abana bavuye ku ishuri bagashimira Imana ko yabarinze muri uwo munsi, kandi bakanayishimira nanone ku bw'uburinzi yabagiriye no kuba biriweho amahoro bongeye guhurira mu rugo. Ubwo rero gahunda nziza mu rugo rwa Gikristo cyangwa se ibyibanze mu rugo rw'umukristo cyambere ni ukugira gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana no gusenga. Iyo gahunda uyisanze ahantu uravuga uti aba ni abakristo, ibyo bashyize imbere mu gitondo mbere y'akazi kose ni Imana, mbere y'uko baryama niyo biragiza, aba ni abantu b'Imana bameze nka Daniyeli ngo wasenga gatatu ku munsi ngo yerekeye i Yerusalemu, bameze nka Dawidi nawe nanone wasenga gatatu ati nimugoroba no ku manywa y'ihangu, nimugoroba no ku manywa, nimugoroba no mu gitondo no ku manywa y'ihangu nzajya niganyiranira kandi uzumva ijwi ryanjye. Abo bakavuga bati bameze nka Dawidi, bikaba bibaye byiza kuko bafite gahunda nziza kandi inoze, gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana iyo tuyivuyeho. Ikindi cya kabiri nuko iri jambo ry'Imana hari icyo rimara ku migabane yose, haba ku babyeyi haba ku bana, n'ingabo idukingira. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye haranditse ngo ibyanditswe byera n'ingabo idukingira, kandi muri icyo gitabo haranditse ngo Satan sait fort bien que tout ce qu'il peut amener à négliger la prière et l'étude de la parole de Dieu sikombeho à ses assauts. Satana azi neza ko abantu azaramukagejeje ku bushobozi akabageza ku kibuga cyo kutigiga ijambo ry'Imana ndetse no gusenga bazagwa mu mitego ye nta kundi. Niyo mpamvu rero kugira ngo imiryango irokokwe, kugira ngo gahunda y'umukristo ibihamye, kandi umuntu ufite gahunda ntiwamwicira gahunda, niko bimeze. Iyo umuntu agira gahunda ntiwamwicira gahunda, Satana azabashaka babure bitewe n'uko bihishe mu gihome gikomeye cy'ijambo ry'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri mu rugo rw'abakristo no gucumbikira abashyitsi. Ariko muri uku gucumbikira abashyitsi hari ibyibanze nanone bisabwa. Nta gucumbikira abashyitsi bisaba kuba uri umukire, oya, ahubwo utwo ufite twose udutangana umutima ukunze. Rimwe nigeze kumvaho umubyeyi umwe ngo nta biryo yari afite, ariko no muri biri aha narimo uwari udafite ibyo kugaburira abashyitsi, ngo muri uko kutagira ibyo kugaburira abashyitsi, ngo muri ibyo byo kutagira ibyo kugaburira abashyitsi, muri ko kutagira ibyo kugaburira abashyitsi ngo nuko arangije, ngo arangije aza kujya kubisaba ku muturanyi we. Umuturanyi we nawe arangije aramuguriza. Noneho aho njyewe nari ngendereye nuko gucumbikira abashyitsi ntago bisaba ko uburi umukire, ahubwo hari gahunda y'ibyibanze, tuba dukeya, tuba utujumba duto, tuba utwo wahawe, utwo waronkeshejwe, tuba yenda utwo wari kurarira, tuba nk'utwo wa mugore w'i Sarafati, utwo twari two twose ugomba kudusangira n'uwaje. Nawe gucumbikira abashyitsi rero ari ukubereka ko watetse neza mu bisorori byiza, oya, ahubwo uyu mutima ukwiriye kurangwa mu bakirisitu nk'uko bibiliya ibivuga. Iyi ni gahunda ya kabiri ukwiriye gusanga mu rugo rw'umukirisitu, ugasanga umuntu asa nk'aho bamwiteguye, ahubwo ari uko ari gahunda ibabamo. Ni mu gitabo cy'Abaheburayo igice cyabo ni cya 13 hatubwira ibijyaniranye na gahunda y'abashyitsi muri ubu buryo bukurikira. Abaheburayo 13 umurongo waho ni uwa mbere, haranditswe hatya hati 13 umurongo wa mbere hati ndahera ku murongo wa mukomeze gukundana urukundo rwa kivandimwe, ntimukirengagize gucumbikira abashyitsi. Hepfo niho bashyizemo akajambo kameze nk'inyuro cyangwa se nko gukebura ngo kuko bamwe bacumbikiye abashyitsi bacumbikira abamarayika batabizi. Ni ukubwira ngo ushobora kuzibwira ngo uri gucumbikira umuntu usanzwe, ahubwo uri gucumbikira w'Imana guheraho umugisha cyangwa se ari marayika w'Imana ugutumweho. Ku bw'ibyo rero umushyitsi azana ibyiza byinshi. Umushyitsi ndetse no mu Kinyarwanda bavuga ko umushyitsi akurisha imbuto, bigatuma urya imbuto utari uteganije. Nuko umushyitsi ari uw'agaciro kandi ntitukabonerane ngo abashyitsi batandukanwe muri rusange. Hano muri iki gitabo nk'uko tumaze kubivuga, muri uku gucumbikira abashyitsi hari ibyibanze umuntu akwiriye kugira. Icya mbere ni ukuvuga ngo haramutse haje umushyitsi ese yararashye?
benshi yo bubaka mu mazi agezweho bajya bubaka bakavuga ngo n'icyumba cy'abashyitsi, ariko no mu baciye bugufi yemwe n'ibyumba bafite mu nzu yabo bitabahagije, wari ukwiriye kugira yenda ukavuga utereka ndodesha igifuka, reka nshaka utwatsi twumye ndebaho nturambika, reka nshaka karago igihe umushyitsi yaje n'aka karangiti yenda ngashyire hano hejuru, igihe umushyitsi yaje nzajya ndambura aka karago wa mushyitsi aryameho hano muri saro. Ariko ugasanga umuntu byaramutunguye nk'aho atari ihame rya Gikristo. Ihame rya Gikristo nuko umushyitsi akwiriye kwitegurwa mu bwenge, icyo gusanganya n'icyo muzasangira, ariko kugira ngo agere iwawe asange ijambo ryitwa umushyitsi ntiribamo, bamwe bajya barara bafite n'ubutunzi, nuko karara wegamye ku mifuka y'imyaka, ariko kandi atari uko yabuze ubushobozi, ahubwo umushyitsi atari mu ntekerezo ze, umuntu atakuri mu ntekerezo ntiwabona icyumba mu nzu, niko bimeze. Reka rero twegere imbere. Ibyo rero biri mu byibanze. Mu gitabo cya Ndumva ari Abami, igihe cyo umugore w'umushune mu kazi yahabwaga umwana, yasabye umugabo we ko bafata icyumba cyo hejuru bakagiha abantu b'Imana. Bakagiherisa. Icyo cyumba bashyizemo igitanda, bashyiramo akameza, bashyiramo itara, barangije bagiha wa muntu w'Imana. Urukumva ko gucumbikira abashyitsi si umuco wa none, muri biharema bafite amashanyarazi ni byiza, ariko urukumva ko umuntu akenera umucyo n'ijuru. Ikindi cyakabaye bashyizemo akameza, yendaho yarabika utuntu, barangije bashyiramo nanone n'igitanda ho bari buruhukire. Yemwe ntabwo umushyitsi asaba amasafuriya, ntiyasaba ibindi bintu birenze, ahubwo ibyo ni by'abasaba. Rero mu byibanze by'umukristo agira kwitegura umushyitsi mu bwenge, ukayaza agasanga waramwiteguye, bikwiriye kubaho igihe icyo ari cyo cyose, kuko muhebura yaravuze ngo muzirikane gucumbikira abashyitsi. Kubazirikana rero ni ugutekereza ngo ashobora kuza. None se abashyitsi ni abahe? Mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo hatubwira abashyitsi bakwiriye guhora biteguwe abaribo. Cyokoze hari aho bigera, haka 331 hari aho bigera ugasanga iby'Imana bitubwira birushijeho kwimbika. Haranditswe hatya hati 331 hati Bibiliya muri iki gihe abamarika bashobora kudusura. Bibiliya yibanda cyane ku gucumbikira abashyitsi. Ntabwo ibidusaba nk'inshingano gusa, ahubwo itwereka n'ibyiza bikomokamo ndetse n'imigisha bituzanira. Reka tubanze kuvuga ibyabaye kuri Aburahamu. Imana yashimye ibikorwa bye by'urugwiro maze byandikwa mu jambo ryayo. Kandi nyuma y'imyaka irenze 1000 intumwa Pawulo ihumekemo n'umwuka ibivuga hiti: ntimukirengagize gucumbikira abashyitsi, kuko bamwe bacumbikiye abashyitsi bacumbikiye abamarayika batabizi. Amahirwe Aburahamu na Loti bagize natwe ashobora kuba yacu mu kwakira abana b'Imana iwacu, natwe dushobora kwakira abamarayika mu ngo zacu. No muri iki gihe abamarayika binjira mu ngo z'abantu bafite ishusho ya kimuntu maze bakishimana nabo. Abakristo bagendera munsi y'amaso y'Imana iteka baherekezwa n'abamarayika batagaragara, kandi basiga inyuma yabo imigisha ku ngo zacu. Ni ukuvuga ngo ba bantu bo tubona ari abantu b'Imana baje arabubwiriyeho, arabavuze bati tuzabasura, burya barya babazanye imigisha. Ni ihame ry'umukristo, harimo n'isezerano. Noneho si nabo gusa bacumbikirwa, ahubwo muri iki gitabo cy'urugo rwa Gikristo hatubwira abandi bantu nabo bakwiriye gucumbikirwa. Haratubwira ati hati ngaya ni urugo rwa Gikristo, haratubwira hati haranditswe hati hati reka nsome hati: gukunda kwiberaho gusa kutubuza imigisha myinshi. Imana ibabazwa no kwikunda kugaragara kenshi kurebana na njye n'umuryango wanjye. Abatekereza batyo bagomba kwizirika
ku mahame yera y'ubutumwa bwiza yashyizweho mu gaciro k'imibereho ya Kristo. Mu kwihugiraho, mu kwanga kwakira abashyitsi neza, baba bahombye imigisha myinshi. Abamarayika batwitegereza bashaka kureba niba tubyaza umusaruro imyanya tubona yo kudukorera ibyiza. Niba tuzi kugira uruhare mu munezero wa bagenzi bacu kugira ngo nabo baduhe umugisha nyuma yo kubikora. Imana yashatse ko twese tuba mu buzima butandukanye. Bamwe ni abakene, abandi ni abakire, abandi ni abanyamubabaro. Kugira ngo twese dushobore guteza imbere imico yacu, niba Imana yararemye ko habaho abakene, kwari ukugira ngo itugerageze no kudufasha kwagura gukabakabwa kwacu. Hefati. Iyo umwuka wo gucumbikira abashyitsi ubuze, kwikunda gutera imitima yacu kugwa ikinya. Iyo umwuka wo gucumbikira abashyitsi ubuze, kwikunda gutuma abantu imitima yabo igwa ikinya. Bantu b'Imana, gucumbikira abantu, gucumbikira abashyitsi, gucumbikira abantu ni umugisha. Mu gihe mwihatira gucumbikira abashyitsi banyu neza, mubagaragariza ukundo kugira ngo biyumvemo ko bari iwabo, mugomba guhora mwibuka iteka ko muri kurera abana Imana yabahaye. Ibyo n'abana banyu babyungukiramo, bakamenya ngo uyu ni umushyitsi, bakamuha agaciro, mbese ntibibavune. Umushyitsi ntagorana, kuko umushyitsi ntagabaje kurira iwawe akatariyiwe, ntabaje kuryama heza hataryamiwe, ahubwo ikiba kimuzanye nuko gucumbika agenda, nuko kugukunda ashaka kukureba, nuko kwigira iwawe, nuko guhumurizwa guturuka iwawe, ariko ntagabazanwe n'akatariyiwe no kukugora. Hano haratubwira hati, ubukene ntibugomba kutubera inkomyi yo gucumbikira abashyitsi. Tugomba gusaranganya ibyo dufite. Abantu bamwe bagomba gukora kugira ngo babone uko babaho, kandi bafite ibibazo bikomeye mu guhuza ibyo bakenye n'ibyo binjiza, ariko bakunda Yesu binyuze mu bagaragu be, kandi biteguye kwakira abashyitsi. Baba ari abizera cyangwa batizera, bagerageza gutuma gusurwa kwabo gutanga umusaruro. Abashyitsi bakwiriye kwakirwa ku meza no ku gicaniro cy'umuryango. Iki gicaniro cy'umuryango kizakabakaba abashyitsi bawo. Gusurwa bishobora kuba akanya ko gukiza ubugingo urupfu. Igikorwa Imana igiha agaciro maze ikavuga iti nzabagororera. Ubwo ni ukuvuga ngo rero n'abatizera iyo babakiriwe ku gicaniro cy'umuryango, bakongera bakakirwa nanone ku meza, bakakirwa nanone ku byo mufite, nabyo baravuga bati twabonye abantu b'Imana, twabonye batwicaza ku meza yabo, twabonye batatwinuba, ibyo bikabafasha. Aho ndahavuye gahunda nziza yo kwiga twayivuyeho, ni icya mbere kwiga ijambo ry'Imana, ikindi nugu cumbikira abashyitsi. Hariho muri Bibiliya uwigeze yanga gucumbikira abashyitsi, ndetse Yohana arababara aravuga ati ubwo nzaza nzabereka amababi ye, n'ukuntu ko atakiri umwizera yavuye mu byizerwa. Ni uwitwa nibagize izina rye, ariko reka musome, ni mu rwandiko rwa gatatu rwa Yohana, igice cyaho ni icya mbere, umurongo wa cumi. Reka musome nguyu. Yohana yarababaye cyane, nawe arangije avuga aya magambo. Urwandiko rwa gatatu rwa Yohana, haranditse hati, mpere ku murongo wa cyenda, hari icyo nandikiye itorero, ariko Diotrefe ushaka kuba ukomeye muri bo araturosera, nicyo gituma ubwo nzaza nzabibutsa ibyo akora, nuko atavuga amagambo mabi y'ubupfu, nyamara ibyo ntibimunyura, yuko nzabibutsa ibyo akora, nuko atavuga amagambo mabi y'ubupfu, nyamara ibyo ntibimunyura, ahubwo arenga hakanga no gucumbikira bene data, n'ababishaka akababuza akabaca mu itorero. Uyu muntu yari mubi. Ni ukuvuga ngo gucumbikira abantu ntiyabikoraga, uwabacumbikiye nawe akamwanga. Mama wacumbikira gute? Baba babuze aho barara. Ni mwebwe mukwiriye gucumbikira abantu mwenyine. Gucumbikira abashyitsi ni umugisha w'Imana. Abaheburayo 13 umurongo wa kabiri, Imana idufashe. Tugende ku ngingo yindi ya gatatu. Mu byibanze mu rugo rw'umukristo ukwiriye gusangamo ikindi ni ugusabana no kugira ibiganiro byera. Ibi ngibi
reka tubabwire ngo bigize umugabane munini. Mu Kinyarwanda bavuga ngo nta bisanganywe nk'amagambo, kandi n'amaboko ari buguhe uyabona mu ramukanye. Uko umuntu avuga uko akeye mu maso, uko akuganije, bigaragaza ko ntacyo ari bukwime. Ariko ukwimye amagambo, uwicecekeye, wamubaza ukoresheje amagambo atandatu agasubirisha rimwe, wamubaza wavuga interuro yuzuye ukavuga nk'iminota ibiri akavuga rimwe, uravuga utahangahaho, bambwiye ngo ngende nuko ntari kubyumva. Kuko umuntu ashobora kuvuga ati ariko se nahangaha ko nabonye ikirere kera, ko nabonye muhinga ibishyimbo, mugahinga ibirayi, mugahinga ibigori, ese mubona isoko, ubu se ko nabonye ari byinshi, nahangaha umuntu ashobora kuba yahabona akarima nawe akahahinga akahatisha, ndetse ko nabonye inka ari nkeya nuko amafaramu ari makeya, ubwo ari kuvuga aracyakomeje, ese ubu abana b'inahangaha ntibagira ubwenge ko baba babonye ibinyampeke, ni ukuvuga ngo ibyo byose ngo birashoboka, ndetse ntubibona. Ndagira ngo nkubwire urekeye aho ngaho, umuntu ahita amenya bya bindi. Rero niho wamuganira bakuvuga ngo amaboko ari bukugaburira uyabona mu ramukanye. Aho ngaho ni ikimenyetso simuzika kivuga ngo ushaka wazinga utwawe, hano nta mishyikirano ihari. Ariko aruganiza ati se abana babona uko biga babona ibinyamike, ukavuga ati abaswa bo babaho, ariko kandi wabishatse arika. Aha, iby'ikirere kera kirera pe kirera. Ubu ikibazo dufite ni umusaruro. Cyokoze haba igihe imvura itaguye umusaruro ukagenda neza, ubwo mwashyikiranye rega maye, none se iwanyu mwebwe ntago mweza, ubwo uramuhindukiye. Si twebwe rero ntago tweze, iwacu ni kubuye, iwacu ni kumonyi, iwacu ni hejuru yibuye ryera. Yewe nta kintu kihera kereka soya gusa, nayo nta kindi kihera. Ati pole mwihanga, none se mubayeho gute? Muracuruza impuhwe zigatangira kuza, kumva ko gufite impuhwe, ukavuga uti rero ugira impuhwe muri aya magambo, nibyo kurya ntari bubure, maze ukumva umutima utangiye kuruhuka, akakugira inama ati nahangaha wahabona agasambu, hano wajya gute? N'abapakazi baraza bagakora bakazigura n'imirima yabo, ukumva ko wa muntu agukingukiye ibyo ari kukubwira ari ukuri, kandi atakwimye amagambo. Nawe kubwira ngo ibi byose wabonye birahari, ubwo nawe wagerageza nyine, uhita umenya ibyo ari byo. Noneho rero mu muryango mwiza w'urugo rwa Gikristo, gusabana no kugira ibiganiro byera birakenewe, atari no kubashyitsi gusa, ahubwo nawe ubwabo. Ntabwo harimo ijambo ryitwa ziba tetwa imbere, ikayi yashize ite, weho kucyuma ikayi, ikaramu yashize, zana igiporoporo cyayo ndebe akajeri kuki wagakuyemo, mbese ugasanga nta musabano. Ni polisi ihagara, polisi ubundi nta nubwo igeneye gukanga akenshi, nubwo twese tuba tuzi ngo ni polisi, ubundi polisi ni abantu barinda amahoro, bagomba kurinda abaturage. Iyo wuje inshingano yabo neza, nta no gukanga kubamo, nta no gukubita kurimo, uretse kugushyikiriza ubucamanza. Ariko twebwe kubera polisi twamenyereye, tuzi ngo niyo gukanga, oya. Ahubwo ndavuga ikihe gitegetse isahari, ni ikinyeshyamba, kuko niho itegeko riri kwica itegeko, urapfuye guhamagarwa ukanga, urapfuye. Mbese nta tegeko riba rihari rizima ryiza uretse iryo kuviyora cyangwa se kwangiza umutima nawe. Noneho rero ibyo bikwiriye kuva mu muryango. Ndatanga urugero rumwe muri Luka 24. Mwumve uko umuntu ashobora kuganira n'umuntu ukazamwifuza, atari amashyengo, ahubwo ari ibitekerezo afite byiza byubaka bizamura mwene muntu. Nahangaha Petero na ko Yohana, igice cyaho ni icya Mariko Luka, igice cyaho ni icya 24. Haranditswe hacya ati 24 umurongo wawo wa 28, bageze bugufi bw'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho. Reka mpere inyuma, nibwo context iri bwumvikane neza cyane. Yesu yereka abigishwa babiri bari mu nzira ijya Emausi. Igihe cy'abigishwa babiri bari mu nzira ijya Emausi, bagiye baganira ibya Yesu, bavuga ukuntu ko yabambwe. Reka mpere yenda ku murongo waho 18. Umwe muri bo witwaga Kirewopa aramusubiza ati, mbega ni wowe wenyine mu bashyitsi b'i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi?
Yesu yarigize umushyitsi aravuga ati ibiki byabaye byagenze gute ko mugenda mubazanya ni ibiki ubwo bavugaga ibya Yesu wapfuye ibya Yesu abatambyi babambye bababaye nuko haza ati ko mubazanya ibyo ni ibiki byabaye arasubiza ati ni ibiki arabaza ati ni ibiki bati ni ibya Yesu w'i Nazareti wari umuhanuzi ukomeye mu byo yakoraga nibyo yavugaga imbere y'Imana n'imbere y'abantu bose kandi twavuganaga uburyo abatambyi bakuru n'abatware bacu bamutanze ngo acirwe urubanza rwo gupfa bakamubamba kandi twiringiraga yuko ari we uzacungura abayisraeli uretse ibyo dore uyu munsi ni wa gatatu uhereyaho ibyo byabereye none abagore bo muri twe badutangaje kuko bazindutse bajya ku gituro ntibasangamo intumbi ye nuko baraza batubwira ko babonekewe n'abamarayika bakababwira ko ari muzima kandi bamwe mu bari bari kumwe natwe bagiye ku gituro basanga ariko biri uko abagore batubwiye ariko we ntibamubona arababwira ati mwabapfumwe imitima yanyu itinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose ubwo urukumva ntagabasubije ijambo rimwe yari kubabwira ati nyine nuko nyine mbese ntiyari yarabibabwiye oya ahubwo arabwira ati imitima yanyu itinze kwizera ibyo yababwiye byose none se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa gutyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe atangirira kuri Mose no kubahanuzi bose umva yahereye abasobanurira ibyanditswe byose ibyanditswe kuri we arakomeza bageze bugufi y'ikirorero bajyagamo agira nk'ushaka kugicaho baramuhata bati se waretse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukabukuze yange so yo gucumbikira abashyitsi nziza umunsi ukabukuze ngwino dutahane nuko arinjira ngo agumane nabo yicaye ngo asangire nabo yenda umutsima arawushimira arawumanyagura arawubaha amaso yabo arahumuka baramumenya maze aburira imbere yabo ntibongera kumubona baravuga bati yewe ntibibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe nguko haba igihe cy'umuntu avuze umutima ugacya afite amagambo y'ibyiringiro ibyo bikwiriye kuba mu rugo rwa Gikristo Dawidi niwe wavuze ngo nzahimbaza Imana abanyamubabaro babyumve bishime njye burya amagambo navuga ngo natekerezaga kera ngo ni nzahimbaza Imana uwo kubabara babare ni nzahimbaza Imana nimara kuyihimbaza uwari ubabaye nabona ko nanjye ndi guhimbarwa nanishimye uko guhimbaza Imana no no kuba yanejeje na wa munyamababaro anezeranwe nanjye kukunezerwa nibyo byo Dawidi yavuze umubabaro wushire kuko ngiye ndi guhimbaza Imana ibyo rero nibyo bikwiriye ati none igihe twaganiraga wumvisha uko imitima yacu yari ikeye uko imitima yabo yari ikeye byatewe n'ikiganiro cyiza kandi cyera reka tugere ku ngingo ya nyuma ubundi tugane ku musozo ingingo ya nyuma ni isuku isesuye mu rugo rw'umukristo mu rugo rw'umukristo hakwiriye kuba ari ahantu ho leta itaza gukontrola isuku ngo nirangize baca amafaranga igucaye umusarane igucaye umugozi wo kwanikaho imyenda igucaye akarima k'igikoni ikindi bajya bakontrola ni iki igucaye agatanda ko kwanika hama ko gushyiraho amasahane iguce aya supanete kandi barayiguhaye itamanitse iguce ayisuku mbese kuri buri ntambwe yari yose bagezeho bakagenda baguca amafaranga ntabwo urwo rw'umukristo rukwiriye kuba gutyo reka tugane ndetse no kubakomeye nabo bakwiriye nabo kugira isuku kabone n'ubwo baba bafite abakozi kuko biri kose ntabwo umukozi akora isuku ngo nawe ayigukoreshe bivuze ngo umuntu akwiriye kugira isuku haba ari ukugukaraba haba ari isuku yahagukikije ibyo byose bikaba bigize isuku ndetse n'ibikoresho by'isuku nabyo ku rugero rw'ubushobozi bwawe ukabigira ndatanga urugero wenda nko mu cyaro bijya bibaho ko umuntu ashobora kuba adafite ubushobozi bwo kubaka umusarane ukomeye ariko kandi kera bajyaga bubaka akarangiza kubaka inzu nta musumari ugiyemo kandi zigakomera abantu bakayibamo ibyo natwe tubyigiraho kugeza uyu munsi ahita akari ubusa imvura iba yaguye amazi yabonetse umuntu akaba ashobora gushinga ibiti yarangiza agakora umusarane ariko ugasanga hari aho ugera imisarane
kandi umuntu ari umukirisito imusarane igiti gitagaranye na kiriya gitagaranye umugabo ataragiye kubwiriza amajoro yose yarayiwe iminsi yose yarakoze akaburamo umunsi umwe wo kugira ngo yite kusuku y'umusarane aho ubona ku mwana ashobora kugwamo sinaho gusa aho ushobora kujya muri ubwo bwiherero ari kuri kurebana n'abari mu mbuga ubwo rero nta mukristo wari ukwiriye kumera atyo ikindi cyakabi nawe ushobora gusanga abana isukari nkeya ariko kandi bigaterwa n'uko bigishijwe reka tubivugira hangaha yera nubwo bigenda bicika gahoro gahoro ariko kandi aho ushobora gusanga umwanda hari y'umwanda hari y'umwanda hari y'umwanda hariya tugira ngo tukubwire ngo marayika ntagashobora gukandagiza muri urwo rugo ikirenge cye niko yabwiye n'abayisiraeli ndaza kubonana namwe ngaho ni mwisukure baramesa iminsi itatu bitegura kugira ngo bazabonane na marayika ikindi nuko abayisiraeli bari barabwiye ko nibajya kwituma bagomba kujyana igihosho aho bahagurutse bagacukura bahaguruka bakongera bagasubiranye nibijyaniranye n'isuku n'isukura mu bwoko bw'Imana haba ari ibijyaniranye n'imyambaro haba ari ibijyaniranye no namenyo no kuyoza haba ari ibijyaniranye no gukaraba umukristo agomba kuba ari umuntu ubifite reka tubivugaho na none umuntu ashobora kuba atuye muri hegitari ebyiri zisambuye ariko yajya gukaraba agategereza ko bwira ku manywa atabona uko akaraba keretse akarabiye muri salo ye mu gihe cyo gushinga ibiti bine warangiza ugashishira wabona aho gukarabira ibyo nabyo ni akaga hari aho twajyaga yenda muri za Uganda hirya kure ugasanga yenda ugiye gukaraba n'ugutema urubingo bakakujyana umwo hirya bagahita bakoramo cyo koza akantu keza ukabona kabaye dushye ariko ntabye yateguye nta nibirimo ategereza nijoro bwije umurabyo wakubita kikanga tubabona bambonye ibyo bikwiriye gucika noneho rero ibijyaniranye n'isuku n'isukura reka dusome uko inzu y'Uwiteka yari ifite isuku mu gitabo cy'ingoma za kabiri gatatu murongo wa gatandatu kaba ariho dusoma kandi ubu turi kugana no ku musozo ni ibintu bine twavuze byibanze mu rugo rw'umukristo ndaza kubisubiramo ngana gusoza ingoma za kabiri igice cyaho ni cya gatatu murongo wa gatandatu haranditswe aya magambo akurikira igice cyaho ni cya gatatu murongo wa gatandatu ngaho dufatanye gusoma kubahageze igice cya gatatu murongo wa gatandatu haranditswe hariya hati inzu yose ayishyiraho amabuye y'igiciro cyinshi ngo igire isuku izahabu zavaga paravayimu kandi inzu ayiteraho izahabu yo ku maburiti no mu rebe ry'umuryango no ku nzu hose imbere no ku nzugi zayo kandi ashushanya n'abakerubi ku nzu ngibyo ibyo yashyizeho byo kurimbisha ntabwo ndi buhere kubiriho ubu ngubu ahubwo ndahera ku byariho kera wajyaga kubona kera ukabona umunyeso ukabona n'umunyamwanda ndatanga urugero inzu zikiri ibiti basakaje ibyatsi byo bita nyakatsi wabonaga umunyeso ku n'umunya wabonaga umunyeso ku n'umunyamwanda wabibona gute nuko wajya ukabona umuntu umwe inzu ye yarayihomye ashaka amasaka yihoma akajya gushaka ingugu yarangiza akayihoma hasi yarangiza akahasiga agakandagira mu kuburyo nawe ubona ko nubwo atari sima ariko gukandagizamo ibikweto uko wishakiye wumvaga wazisiga hanze warangiza ukinjira muri iyo nzu ugasanga hasize ingwa hariya hasize ingwa hariya yagera no hariya akavuga ati ingwa nasize ubururu ngiye gushaka n'ingwa y'umuhondo akayisigaho yarangiza akandika n'inyuma ati karibu bashyitsi murakaza neza yarangiza akandikaho n'ijambo yenda yahoze n'icyongereza ati welcome yarangiza akandika ati imana n'urukundo ukabona ko wa muntu burya rero afite isuku mu mutwe we mu bitekerezo bye isuku rero ntabwo ihera ko kubyo twabonye inyuma ahubwo ihera mu bitekerezo by'umuntu reka ubwo tubana n'Imana y'inyesuku Salomo akaba yaragiye kurimbisha inzu y'Uwiteka akayiha isuku yarutaga izindi muri kirya gihe reka umukristo nawe aharanire kugira isuku iruta izindi ahatuye iri mu bushobozi bwe ntabwo Imana yakugayira isuku yo itari mu bushobozi bwawe reka twese dufatanyirize hamwe ibyibanze mu rugo rw'umukristo icya mbere nk'uko twakibabwiye ni ukugira gahunda nziza yo kwiga ijambo ry'Imana mu gitondo ndetse na nimugoroba abagize umuryango icya kabiri ni gucumbikira abashyitsi nk'uko twabibonye mu mahebure igice cya cumi na gatatu murongo waho ni wa gatatu uhere no ku murongo wa mbere hakubwira byinshi icya gatatu nanone ni ugusabana
no kugirana ibiganiro byera abagize umuryango. Aho twabonye muri Luka igice cyaho ni cya 24 hatubwiye ko kuganira n'umuntu w'Imana, kuganira n'abantu b'Imana bitera nanone umunezero, ukumva kwabanaga n'abantu. Icya kane aricyo cya nyuma ni ukugira isuku isesuye n'ibikoresho byayo, nuko ukabitandukanya ntibibe akakera aho bakuraga imyenda. N'ubu hari aho bikiri cyokoze imyenda ukamara kumesa ibyaha by'umwana ugahita ushyiramo ibirayi ukogerezamo by'abantu bari buryo. Oh ya, ibyo bigomba gutandukana. Ibikora mu suku yo ku mubiri n'ibikora ku suku yo ku myenda, birashoboka ko yenda waba utabifite, ariko nimba ari safuriya bari gukoramo ibyo ngibyo, nimba ari basuka wigeneye gukora ibyo mu gikoni, reka bikorerwemo. Ariko ikibazo nibase wahoze wogerezamo wa mwana, none uhise ushyiramo ibirayi. Ibyo haraho byabaga, umuntu akaba afite n'isahane ikarirwaho bakayimeseraho, barangiza bakanayihemba abakozi, mu kandi kanya ikagaruka yabaye n'isafuriye. Ibyo byose ntabwo bikwiriye, ahubwo umuntu akwiriye kugira gahunda nziza. Imana y'amahoro iduhe kugendera mu kuri kw'ijambo ryayo, kandi tuye dukiranutse kuko Data wo mu ijuru akiranuka. Tugendere mu bwiza, tugire gahunda nziza. Nimureke twitegure neza kuko vuba twenda kwimugwa.